n'abakingurukiye inshuti zacu z'akadasohoka ku Mbonne TV aho muri mu bice bigiye bitandukanye mwongeye kuramukana amahoro y'Imana tubifurije guhirirwa mu byo mugenda mukora byose abari mu majyepfo amajyaruguburasirazuba ndetse n'uburengerazuba abari mu mujyi wa Kigali akarere ka Afurika y'uburasirazuba Afurika yose ndetse namwe muri Rwota Masimbi aho bikomeza kubera abari mu bice bigiye bitandukanye uburayi Amerika ndetse na Aziya mwese tubifurize guhirwa ndetse no gukomeza kuronga nk'ubu rero bikomeje gukara mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo mu mirwano ishyamiranyije inyeshyamba za M23 ndetse n'igisirikare cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo FARDC bireyo kabiri byatumye Perezida Felix Antoine Tshisekedi yohereza intumwa ze cyangwa delegasiyo hariya mu gihugu cya Uganda aho rero yifuza ko Perezida Museveni wa Uganda yagira icyo amufasha kw'ibi bibazo bimaze kumurenga dore ko yakomeje kugenda agaragaza kwihagararaho gukomeye cyane ariko noneho nga umusinda akaba yarenze akarwa ibintu rero bikomeje kwanga hari muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo nyuma y'inyeshyamba za M23 zikomeje kugenda zikubita inshuro iki gisirikare cya FARDC ndetse n'abanywanyi bacyo FDL n'indi mitwe y'abamayimayi ibi byo bikaba bikomeje kugenda bikanga Felix Antoine Tshisekedi uri kwikanga ku muminsi mike Kongo yose ishobora kubiri mu maboko y'izi nyeshyamba ngo ziri kugaragaza ubushobozi ndetse n'ubukaka bugiye butandukanye bera koze yirengagije ibyagiye bivugwa mu minsi yatambutse dore ko igihugu cya Uganda nacyo cyashyirwaga mu majwi y'ibihugu bikomeje gufasha izi nyeshyamba za M23 nubwo wenda bitavuzwe cyane cyane ariko igihugu cya Uganda nacyo kiri mu byagendaga bishyirwa mu majwi byaje rero kuba byashyirwa hanze nuko iyi delegasiyo yabanje kuba yabashimira Perezida Museveni mu byukuri ku ruhare rwo yakomeza kugenda agaragaza mu kubungabunga umutekano mu karere k'ibihugu nyine bigizwe n'ibiyaga bigari aho ndetse bamushimira uruhare rwe n'ibindi bigiye bitandukanye akomeza kugenda agaragaza hirya no hino bire nibikuyeho ko hariya mu gihugu cya Repubulika Demokarasi ya Kongo hari inyeshyamba za ADF zirwanya ubuyobozi bwa Museveni nazo zikaba zikorera mu mashyamba Repubulika ya Demokarasi ya Kongo sibingi Museveni asanzwe yabihaye cyangwa se yabishyize mu maboko y'umuhungu we General Muhoozi Kainerugaba akaba rero umugaba mukuru w'ingabo za Uganda zirwanira ku butaka akaba rero abisa nkaho yabimushyize mu maboko ye mwigeze kumva rero ibya operation Rudahigwa igamije rero gukura FDL ndetse n'izi nyeshyamba za IDF mu mashyamba ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ibi rero sibyo tugiye kuba tugarukaho uyu munsi ahubwo icyo tugiye kwivugira ni ibijyanye ni delegation yoherejwe na Perezida Felix Antoine Tshisekedi mu kwaka ubufasha Perezida wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni musaza rero na udakunda kugenda agaragara cyane cyane mu itangazamakuru bikundira kwivugira macye ariko mu byukuri yavuze nyine abavuze ibi rero bikaba bikomeza kugenda bitera imitima y'abakongomani mu byukuri ibyishimo iyo babona ububanyi n'amahanga bwabo butari kugenda buzamba nubwo umubano w'u Rwanda Repubulika ya Demokarasi ya Kongo wazambye ndetse urimo agatotsi gakomeye cyane kugeza n'uyu munsi mu gihe hakikangwa rero umwuka w'intambara hagati y'ibi bihugu byombi by'ibituranyi ubundi byahoze bibanye birebana n'ingo ariko noneho bitarasohoka ngo bigere hanze bimenyekane ibi bikimenya bose ibi ariko bikaba byaraje mu by'ukuri ku bastinga cyase kuba byajya hanze nyuma yaho rero abategetsi benshi bagiye batandukanye muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo batoye noneho bagashyira imvugo zo guharabika gusebanya ndetse no gutuka abanyarwanda mu bikorwa rero byagiye birangwa mu mezi yagiye atambuka guhera mu kwezi kwa kane kwa gatanu ndetse no kwa gatandatu ndetse no mu kwezi kwa karindwi benshi baracyafite impungenge ko ibyo bikorwa n'ubundi byagiye bibaranga naho byagiye ndetse bishobora kongera kwisubiramo bimwe rero mw'ibyo bikorwa ni nk'uko abakongomani rimwe barabyutse baraterana bose bumva ko bagomba gufata u Rwanda niko abaturage batuye hari muri tura duce rero twagoma ndetse indi migi itandukanye baza rero berekeza kuri petite barriere byabaye rero intambara ikomeye cyane yo badahagarikwa n'ingabo zabo ubu tuba turi kuvuga ibindi cyase tuba twibereye ahandi dore ko bari bafite umujinya w'umurandura zuzi babigaragaje rero ubwo bateraga amabuye mu gihugu cy'u Rwanda ubwo rero baje kuba batangirwa n'ingabo zabo ariko ku ruhande rw'u Rwanda nakigeze kuba cyakorwa dore ko ingabo z'igihugu ndetse na polisi bari bahagaze nyine hakuno y'umupaka mu gihugu cy'u Rwanda barindiriye kureba koko niba hagira uwinjira dore ko ibi byo kuvogera imipaka ubundi akenshi yutewe ugomba kwitabara
ingabo zacu rero nazo zari ziryamiye amajana zitegereje ko hagira uwinjira, dore ko ibyo byose babikoreraga ku ruhande rwabo mu gihugu cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Ibyo rero bari babyemerewe n'ubwo bafataga amabuye bakayatera mu gihugu cyacu, ariko kuko bari bakiri ku butaka bwabo ntacyo bari kubasha gukorwaho, dore ko ingabo zabo nabo na polisi y'iki gihugu yari iri mu bihe bikomeye cyane babuza kuba bakambuka. N'ibindi bikorwa rero bigiye bitandukanye bikomeza gukorerwa abanyarwanda, hariho hoterwa rikomeza kubakorerwa muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, aho rero benshi bafata bagatemwa, abandi bagatwikwa ari bazima, abandi rero bakamenyeshwa bagakurwa mu byabo. N'izindi mvugo nyandagazi rero zikomeje kugenda zikoreshwa n'abayobozi bagiye batandukanye, cyane cyane rero Sylvain Ekenga akaba ari umuvugizi wa FARDC mu ntara ya Kivu y'Uburasi, hari mu ntara ya Kivu y'Amajyaruguru, aho rero akomeza kugenda agaragara mu bikorwa bitari byiza yokoresha imvugo nyandagazi mu by'ukuri mu gutuka abanyarwanda, aho rero agenda ashinze iki gihugu cy'u Rwanda gufasha izi nyeshyamba za M23 kandi zo zigenda zitangaza ko ziri kurwanira ubusugire bwabo muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Ibi rero Felix Antoine Tshisekedi nagenda abyumva ndetse nabikozwa niyibaza ubushobozi M23 z'inyeshyamba zaba zifite n'ubugi gisirikare cye cya FARDC gikomeje kugenda gikubitwa inshuro hara muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Haribazwa rero icyo izi ngabo zaba ziri gukwa cyasi zinyeshyamba ubushobozi aho bwaba buri kuva, niko rero kwerekeza amaso yabo mu bice bigiye bitandukanye, aho bavuga rero ko izi nyeshyamba zigizwe cyane n'abakoresha ururimi rw'Ikinyarwanda, nakabuza rero ngo baba bari gufashwa n'igihugu cy'u Rwanda. Batswe rero ibimenyetso bigiye bitandukanye, ariko nibaza kuba babitanga, dore ko ibyo batanze IGVM akaba ari wa muryango ushinzwe kubungabunga ibikorwa by'umutekano ku mipaka hano mu ntara mu karere ka Afrika y'Uburasirazuba. Uyu muryango rero waje kuba uhakana iby'ibimenyetso waje kuba uhabwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, dore ko Repubulika ya Demokarasi ya Kongo yari yatanze impuzankano ngo z'uniform y'u Rwanda bafatanye bamwe mu barwanyi ba M23 ndetse bagaragazaga iby'imbunda ngo zaba zikoreshwa n'igisirikare RDF, ndetse banagaragaza ngo n'abasirikare babiri ngo b'u Rwanda bafatiwe bara muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Byose rero byaje kuba biterwa utwatsi n'igisirikare RDF cy'u Rwanda, aho abo basirikare cyaje kuba gitangaza ko bashimuswe ku bufatanye bwa FDL na FARDC, bakurwa rero aho bari gucunga umutekano ku mupaka. Byimuzankano rero nabyo byaje kuba biterwa utwatsi, dore ko bavuze ko ibyo nta shingiro byaba bifite, ate se mwe mugiye ku ruganda aho RDF ikoresha uniform ni mwabasha kuzigura. Ibyo byose rero bikomeza kugenda biterwa utwatsi, ariko ibi ni byaje gutuma abakongomani bakomeza gutuza amahwemo. Yarabuze mu by'ukuri bumva ko igihugu cy'u Rwanda aricyo gikomeza kugenda gihungabanya umutekano wabo n'ibyaba, ariko ibi ngibi ni mu by'ukuri nta shingiro bifite, dore ko hari muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo umutekano umaze kwibagirana mu mitwe ya benshi, aho rero bakomeza kwifuza ko Felix Antoine Tshisekedi yakora uko ashoboye kugira ngo yongere kugarura umutekano mu iki gihugu. Aho rero izi nyeshyamba za M23 zikomeje kwatsa umuriro mu bice bigiye bitandukanye, nako zikomeza kugenda zigarura uduce twinshi twa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, nk'uko rero bikomeza kugenda bigarukwaho na benshi mu batuye iki gihugu. Aho rero bari kuvuga ko mu by'ukuri bakumbuye bya bihe aho bicaraga bagatuza bagatekana, dore ko akarago gahora ku mutwe bimuka bava mu gace kamwe bajya mu kandi. Ese ari cyo Museveni yaza gufasha idelegasiyo yoherejwe na Felix Antoine Tshisekedi? Turacyategereje ngo twumve uko biri buze kugenda. Dukomeze twifurizira u Rwanda, abakongomani ndetse n'akarere ka Afurika y'Uburasirazuba kose umutekano ndetse no gusugira iterambere ndetse n'ubukungu bugiye bukomeye cyane mu bice bigiye bitandukanye. Aho rero natwe dukomeza kugenda twifuriza abakunzi bacu kugira ibihe byiza, turabashimiye cyane ko dukomeza.